Nuko dutangiye hari umukobwa uri kugenda, barakwereka uyu mukobwa yaratsikiye. Ako kanya hari umuyede wari uri hano, yaramusamye, uwo mukobwa ntiyagera hasi. Ni uku nguku barebanye, maze barangije umusore azana ibinezaneza mu maso. Umukobwa uri aha ngaha yahise amuhirika, aramubwira ati: "Ni ukubera iki uri kunyanduza?" Maze umusore uri aha arababara, aramubwira ati: "Si none nari kukureka ukagwa hasi?" Maze umukobwa arangije aramwitegereza, aramubwira ati: "Wari kundeka." Umusore uri aha arangije aravuga ati: "Umbabarire." Maze umukobwa aramubwira ati: "Muje murakora ibibareba, ibitabareba mubireke." Umusore uri aha aramubwira ati: "Si none wavuga uri kunziza iki? Kubera yuko ngufashije ntugwe ngo ugere hasi." Ubwo ako kanya barakwereka umukobwa uri hano mwibone yahise yihungura, aravuga ati: "Muje murakurikirana ibibareba, ibitabareba mubireke." Umusore uri aha nta kindi yamusubije, yaramubwiye ati: "Umbabarire." Umukobwa arangije aragenda, ari kugenda umusore aramwitegereza, arangije aravuga ati: "Mwibone gusa." Aramureka yikomereza akazi. Maze umusore gusa yasigaye yishimye, uri kubona ko yari yarobye nyagasani. Umusore arangije akomeza akazi n'umukobwa arikomereza. Umusore uri hano umuyede, ubwo barakwereka hari umugabo uri hano yari we anjenyeri. Umukobwa ugeze aha aramubwira ati: "Papa," ati: "Bimeze bite?" Ati: "Akazi keza." Uyu mugabo niwe se w'uriya mukobwa, ndetse akaba ari nawe mukoresha w'uriya muyede. Ubwo barakwereka umukobwa yatangiye kubwira papa we ati: "Wanguza amafaranga, udufaranga dukeya, ko nari ntukeneye, ko nzatukwishura?" Ubwo nawe urabizi, abakobwa na ba papa babo rwarahize. Ubwo se yakoze inyuma akuramo amafaranga, aramubwira ati: "Ngiye kuyaguha," ati: "Gusa nari mfite udufaranga dukeya twananiye ndahemba abakozi." Ubwo umukobwa barakwereka yakoze mu ikofi, ahita akuramo amafaranga 2500, aramubwira ati: "Urakoze cyane." Uwo mukobwa ahita acaho. Barakwereka se yasigaye yifashe guca. Nyagasani, ese uyu mukobwa agiye kuyajana he? Ukurikire filime witonze, aka ni agasobanuye k'urukundo. Uze gukurikira uraza gusobanukirwa. Ndetse nkwibutsa gukora subscribe, share na comment niba ari ubwa mbere wagera kuri uyu muyoboro, kugira ngo tujye tubana mu gasobanuye ka buri munsi. Barakwereka hari undi musore wavuyeyo gutyo, abwira uyu mukobwa ati: "Amafaranga nagutumye wayabonye?" Umukobwa ati: "Reba ayo mbonye." Amuhereza ayo yari afite. Uyu musore atangira kumubwira ati: "Utu ni udufaranga dukeya cyane," ati: "Aya ngaya nta kintu yamarira." Barakwereka uyu musore yatangiye kureba imodoka y'uyu mukobwa. Uyu mukobwa ni umwana wo mu bakire. Arangije aramubwira ati: "Kuri kureba imodoka none niyo irimo amafaranga?" Ati: "Njye nakubwiye yuko ari ayo ngayo mfite gusa." Barakwereka umuyede uri hano yatangiye kureba. Ubwo uyu musore yambuye uyu mukobwa agakapu, arangije akuramo kontaki akajugunya hariya. Umukobwa aje kugatoragura, umusore nawe ahita yiruka aja gutwara imodoka. Ukurikire filime witonze. Wa muyede wacu twatangiranye ibyo bintu yarabibonye, arangije aza ari kwiruka ngo atabare umukobwa. Yaraje kureba imodoka ye, asanga umusore arayereranye, kandi uriya musore niwe bakundanaga. Nyagasani, ukurikire. Ubwo umuyede wacu yaraje asanga uyu mukobwa byamurenze, arangije amufata ukuboko, aramubaza ati: "Bigenze bite?" Maze uyu mukobwa ntakuzuyaza ahita amubwira ati: "Turanjaniye imodoka." Wa musore wacu w'umuyede, uri kubona ko ari n'ibonza, yahise yirukanka, ntabwo tuzi ngo agiye gukora iki. Wa musore urabona ko imodoka ye yereranye, yari yayikomezanyije. Ubwo yageze hano araparika, ari kuvuga ati: "Ndayicikanye." Barakwereka umuyede wacu agiparika, umuyede wacu yari yamugezeho, arangije araza amusosora mu modoka. Ukurikire filime witonze. Umusore arangije bahita bagwana, aba yamwemeje, yaramukubise bikomeye, aramubwira ati: "Kuki abasore nkamwe ubundi muriho he?" Ati: "Kuki abasore nkamwe muriho, ni ukubera iki?" Uyu musore yaranababaye. Ubwo barakwereka uyu wa mukobwa ako kanya yarahageze. ndetse na wa mupapa we. Maze uyu mukobwa abwira papa we ati: "Dore ni wa musore wari uyitwaye, wa wundi twakundanaga." Ati: "Gusa uyu muyede wawe arantabaye." Ati: "Niwe umuhagaritse." Ukurikire ubwo umuyede yari ari kwitegereza, maze umupapa abwira umukobwa ati: "Mukobwa wanjye," ati, "humura," ati, "kandi uyu musore arakoze, arakoze cyane." Maze uyu musore arababwira ati: "Nta kibazo rwose," ati, "ni nko kwikorera." Maze umukobwa atangira kureba umusore neza, atangira no kumwenyura. Ubwo ako kanya bahise binjira mu modoka, ndetse babwiye n'umusore bati: "Tugendane, ukurikire filime, uraza kugenda waryoherwa." Nyagasani, ubwo binjiye mu modoka barerekera, barakwereka umusore uri hano yaje iwabo wa mukobwa yigize neza, ndetse utakeka yuko anari wa muyede. Arakomanga, arangije umukobwa barakwereka yaje kumufungurira, ndetse umukobwa niwe wari wamutumyeho. Maze umusore atangira kuvuga ati: "Mumbabarire kuba nakererewe," ati, "ntabwo nahagereye igihe," ati, "gusa nanjye nta kuntu ntagize," ati, "nari mfite uturimo twinshi nari ndimo gutunganya," ati, "niyo mpamvu natinze kuhagera." Barakwereka umukobwa uri hano atangiye kumubwira ati: "Nta kibazo." Maze umusore atangira kubaza umukobwa ati: "Se ahubwo mwambwira icyo mwari mwampamagariye, ko nari ndi kwigendera, ko nari ndi gukomeza?" Maze uyu mukobwa aramubwira ati: "Wihangayika," ati, "ikintu nari nagutumiriyeho, nagiraga ngo dusangire ibya nimugoroba, ndetse turi kumwe n'ababyeyi." Maze uyu musore aramubwira ati: "Si ibyo bintu birashoboka?" Ukurikire, maze umukobwa aramubwira ati: "Birashoboka cyane," ati, "nicyo kintu nari nagutumiriyeho," ati, "nashakaga kugushimira kubera ko warantabaye." Umusore yatangiye gutungurwa. Ukurikire, maze uyu mukobwa aramubwira ati: "Narakwitegereje," ati, "nabonye ari wowe muntu wari uw'agaciro mu buzima bwanjye," ati, "cyagihe ubwo wantabaraga," ati, "nifuje yuko nazagushimira turi kumwe, ndetse turi kumwe n'ababyeyi bacu." Ukurikire filime. Ubwo ako kanya papa yarahageze, aramusuhuza, atangira kubwira uyu mukobwa ati: "Kuki mutari kuganirira mu nzu? Kuki mwahagaze hanze?" Ubwo ako kanya barakwereka bahise binjira mu nzu. Ukurikire filime witonze, uraza gusobanukirwa. Nakubwiye ngo aka ni agasobanuye k'urukundo. Ubwo barakwereka bari bateguye ameza ariho ibyo kurya byinshi, bigaragara yuko uyu musore bari bamwiteguye. Ubwo umukobwa yari yicaye, abwira umusore ati: "Ni karibu ku meza." Batangira kurya, ndetse bari no kuganira bishimye. Uyu musaza yatangiye kubwira uyu musore ati: "Nguhaye gasopo k'umukobwa wanjye." Uyu musore nawe atangira kumubwira ati: "Nta umukobwa wawe, habaye iki?" Ati: "Umukobwa wawe hari ikintu namugize, hari ikintu namutwaye?" Uwo mukobwa ngo kuko yari ari kureba, maze uyu mugabo atangira kumubwira ati: "Yambwiye yuko yagukunze, ambwira yuko mwakundana," ati, "gusa namubwiye ko bitashoboka," ati, "ibyo bintu nabonye bitashoboka pe," ati, "kuko ntabwo nashingira umukobwa wanjye umuyede." Ubwo niko bari gukomeza kurya, ndetse ubwo n'uyu musore atangira kubwira uyu musaza ati: "Nta kibazo rwose," ati, "njye umukobwa wawe," ati, "nta hantu mpuriye nawe." Ubwo barakwereka umukobwa yahise yivumbura, aravuga ati: "Kubera icyo uri kumbuza uburenganzira?" Ati: "Kiruta nje napfa, uri kumva?" Ubwo umukobwa ahita ahaguruka gutyo, arikubita aragenda. Barakwereka abantu uko basigaye bari kureba umukobwa. Uyu musaza aravuga ati: "Kuki usigaye urasuzugura?" Maze uyu musore aravuga ati: "Genda umukurikire, maze urebe aho agiye." Uyu musaza aravuga ati: "Gusa nshobora kubitekerezaho nkareba." Uyu musore nawe aramubwira ati: "Ntabwo ukwiye kumubuza uburenganzira bwe." Gusa uyu musore nawe yari yapafotse, Mana yanjye, uyu musore nawe yari yaguyemo. Umusaza aratekereza neza, arangije aravuga ati: "Reka murebe," ati, "reka murebe, uriya ni umukobwa wanjye." Ahita asoma ku kantu, arangije barakwereka uyu musaza nuko yahagurutse ati: "Reka njye kureba aho agiye, reka njye kureba ibyo agiyemo." Umusore uri hano isigaye ari gutekereza ibyo bamubwiye. Usigaye ari gutekereza ibyo bamubwiye byose. Barakwereka umukobwa yaje hano, umusaza yaje ari hano ari gukomanga, ari kuvuga ati: "Ta mukobwa wanjye," ati: "Fungura," ati: "Mbabarira ufungure." Uyu musore nawe yari ari hano, yakomeje kubitekerezaho, aravuga ati: "Kubera iki?" Ubwo akomeza no kumwitegereza. Umusaza akomeza ahamagara Tita, ati: "Mbabarira mukobwa wanjye," ati: "Mbabarira ukingure," ati: "Ibi bintu twabiganiraho." Uyu musaza nawe yarakundaga umukobwa we cyane. Ubwo barakwereka n'umusore uri aha, nuko ari kureba. Ubwo uyu mukobwa nawe yanze gukingura. Umusaza akomeza ahamagara ati: "Uru rugi ngiye kurumena." Barakwereka umusaza yararukubise n'imbaraga nyinshi, gusa yari yikanze, sinzi icyo yari abonye. Arangije ahamagara na wa musore. Nyagasani, ukurikire filime witonze. Barakwereka umusore nawe yarahageze, aravuga ati: "Bigenze bite?" Ati: "Habaye iki?" Niba bigenze bite ntabwo tubizi. Nyagasani, ukurikire filime witonze. Barangije barakwereka uyu mukobwa yari yariye ibinini, yari yiyahuye kubera urukundo rw'uyu yari yakunze uyu musore, ndetse n'uyu musore nawe yari yakomeje kwihagararaho. Ukurikire kandi na papa we yari ari kumubuza. Maze uyu musaza abwira uyu musore ati: "Mfasha tumujyane kwa muganga." Ngo batangiye kumuterura ngo bamutware kwa muganga. Nyagasani, ukurikire filime witonze. Reka tugaruke hano. Barakwereka uyu mukobwa yari yageze kwa muganga, ndetse yari yanatsimbutse, uri kubona ko yari yakize, aryamye ku gitanda. Ubwo papa yaje kumureba, ndetse amuzaniye icyo kurya n'icyo kunywa. Aramubaza ati: "Rita, umeze ute?" Umukobwa ati: "Meze neza." Ubwo arangije amuhereza umukati, ndetse aramubwira ati: "Fata n'agafanta." Aramubwira ati: "Shiraho, nta kibazo, ndaza kumera sawa," ati: "Kandi ndaza kunywa." Umusaza aratangira aramubwira ati: "Umbabarire," ati: "Umbabarire ninafashe umwanzuro mpubutse, ubwo ntangira kukwima uburenganzira bwawe." Ukurikire uyu mukobwa nawe nuko yatangiye kumureba. Umusaza aramubwira ati: "Nari narebye hirya," ati: "Ntago nari narebye kure," ati: "Nari ndi kukubuza uburenganzira bwo gukunda uwo ushaka," ati: "Ariko umbabarire kuba nari natumye uja muri iyi position urimo." Ubwo umukobwa atangira kubwira se ati: "Nakubabariye," ati: "Ariko undekere uburenganzira bwanjye." Ukurikirane filime witonze. Umukobwa abwira se ati: "Uriya musore ndamukunda." Maze papa abwira umukobwa ati: "Nta kibazo," ati: "Nakurekeye uburenganzira bwawe," ati: "Aho kugira nkubure ukunde uwo ushaka." Barakwereka barishimye, ndetse umukobwa ababarira papa we. Barakwereka yatangiye kumwicaza neza kugira ngo abone uko arya ndetse no kumwitaho. Umukobwa yatangiye kurya umukati ndetse yishimye. Ukurikire filime witonze. Barakwereka umusore wacu nawe yari ari mu kazi, yari ari gukora ikiyede. Ubwo ngubwo ako kanya umukobwa yari amugezeho, atangira gusuhuza uyu musore, aramubwira ati: "Akazi keza." Barakwereka uyu musore yaramubwiye ati: "Kuraha." Maze umukobwa atangira gusubiza uyu musore ati: "Nari njye kugufasha." Ukurikire filime witonze. Umusore aramubwira ati: "Si kandi ibi ngibi wabishobora?" Maze aramubaza ati: "Mbese ubundi," ati: "wakize?" Umukobwa aramubwira ati: "Ubu ngubu umeze neza," ati: "Ubu ngubu meze neza, nta kibazo." Umusore aramubwira ati: "Uri sure?" Maze umukobwa aramubwira ati: "N'ikirenze n'ikiruta ibyo ngibyo byose," ati: "Nari nje kugufasha akazi." Umusore yatangiye gutungurwa n'ibyo yari ari kumva ndetse n'amagambo uyu mukobwa yari ari kumubwira. Umusore atangira kubwira uyu mukobwa ati: "Ese ibi bintu wabishobora?" Umukobwa mu gatwenge kenshi aramubwira ati: "Nabishobora." Ubwo barakwereka batangiye gufashanya ndetse bishimye. Nyagasani, barakwereka umukobwa yari ari gufata ibiti agahereza umusore, kandi yari umukobwa wo mu ngagari, wo mu bakire. Uyu musore we yari umuyede usanzwe wigira kuri komeza amabuno, agakora iki, akabona ikiraka akaja gukora. Ubwo barakwereka baje muri pause. Umusore abwira umukobwa ati: Tuje kuruhuka. Maze umukobwa aramubwira ati: "Nta kibazo." Ati: "Urafata iki?" Maze umukobwa abwira umusore ati: "Icyo urarya nanjye nicyo ndarya." Umusore yatangiye gutungurwa n'ibyo ari kubona. Uyu mukobwa nawe yari yishimye, yari kuba papa we yari yamwemereye kuza, yari yamuhaye uburenganzira bwe bwo kuza gukunda uyu musore. Ubwo baragiye, batangiye gusangira buri kimwe cyose. Barakwereka umusore yafashe umugati, atangira gusangira n'uyu mukobwa, ndetse bari bishimye. Umukobwa abwira uyu musore ati: "Urakoze," ati: "Kandi ni ibya mbere kuba ndi kumwe nawe," ati: "Nishimiye gusangira nawe." Umusore ubwo yari yasohokanye umukobwa, ubwo ibyo ni byo bintu yari ashoboye kumugurira. Batangira kuganira, niko umukobwa yari ari kubwira umusore ati: "Gusa ndagukunda," ati: "Biranejeje." Burakwereka umukobwa yatangiye kureba umusore aca yigira hino kugira ngo amusome. Ako kanya barakwereka cya gisore bari basanzwe bakundanye mbere, carababaye, carabibonye, kivayo gihita kibahagarara hejuru, kirababwira kiti: "Muri mu biki?" Ubwo ako kanya uyu musore yarahagurutse, ndetse n'uyu mukobwa atangira kwihisha kuri uyu musore, bigaragara nkaho cyari cyaramuhahaje kubera nacyo cyari icyo mu ngagari. Umusore atangira kukibaza ati: "Ushaka iki hano?" Arangije atangira kugifata ndetse no kugisunika. Barakwereka ibyo byarabaye. Reka tugaruke hano, barakwereka uyu musore n'uyu mukobwa bari bameranye neza. Gusa uyu musore nubwo yari umukene, ariko yari ibogare. Barakwereka baje mu rugo rwo k'uyu mukobwa. Uyu mukobwa aravuga ati: "Na papa yari agushaka." Ubwo uyu mukobwa yamuzanye mu rugo, barangije bicara hano. Bari basanze na papa yari abategereje. Gusa uyu mupapa hari akandiko yari afite, atangira kubabwira ati: "Nari mbategereje," ati: "Gusa mwari mwankereje." Kurikire filime witonze. Tangira kubabaza ati: "Kuki mwari mwakerewe?" Ati: "Mwari mwatinze muri mu biki?" Uyu musore niko yatangiye kureba uyu mubyeyi. Uyu mubyeyi yatangira kubwira umusore ati: "Narakwishimiye," ati: "Nari nafashe umwanzuro mpubutse," ati: "Gusa naboneyeho kwigiraho," ati: "Ndetse nifuza no kugusaba imbabazi." Uyu musore byaramushimishije ndetse biramurenga, ndetse n'umukobwa nawe byaramurenze. Kurikira filime witonze. Uyu musore abwira uyu musaza ati: "Nta kibazo," ati: "Njyewe ubwanje," ati: "Ntabwo wabona ukuntu nishimye," ati: "Ntabwo nari nzi yuko ibi byambaho mu buzima, mu byo natekerezaga," ati: "Ntabwo nari nzi yuko ibi byambaho." Burakwereka umusore n'umusaza barashikiranye, barongera barihuza, ndetse uyu musaza atangira kubahereza icyo kunywa kugira ngo bihuze ndetse basangire. Ubwo ngubwo batangiye gusabana. Ukurikire filime witonze. Atangira kubabwira ati: "Nimukozeho dukore cheers." Ubwo ngubwo batangiye kunywa ndetse bishimye. Ubwo umusaza uri aha yararangije akura mu rwandiko ruri hano, yakuyemo ibyangombwa, arangije ariko ari kubwira uyu mukobwa ati: "Akira impano nini nabateguriye." Ubwo barakwereka uyu musaza yahise abegurira imitungo zose yari afite, azegurira uyu mukobwa kubera yuko yari we gusa yari afite. Umusore uri hano byaramurenze nyagasani, ndetse n'uyu mukobwa biramurenga cyane cyane uyu musore. N'agasobanuye ka 10 uku tugasoje.